Sabe, ndakomeje kudepri nagize depression hari igihe najyaga ndarandira Wasinziriye? ataranaza Ataraza, uri yego mu rugo wenyine. ndi mu rugo njyenyine ibintu byose ni njye biri ku mutwe umukobwa wanjye najyaga ambwira kera twaravuye wenyine akambwira ati mama uzi ko najyaga nibaza ko umuceri uzamera mu nda ni ukuvuga iki ikomeze umuceri wawe uryaga kenshi n'amashu yajyaga bizatwa ati umuzi ko cyane nzi ko umuceri uzamera mu nda ni ukuvuga ngo urabona ya masaha y'ijoro bye ntabwo nakundaga kurarana imyenda nyine ya masaha nijoro ya saa kumi yambeho akaza agahita anyorosora kuvurere warashaka urumva nyina muhereka nimubwira ko ashaka ko tuvugana wenda noneho watashye ya masaha kunge byamvuyemo n'undi mutondo mfite akazi no kubyuka ntegura abana ngo bajye ku ishuri wagataha ya masaha bwo akeneye ko aribwo tuvugana n'ibindi byose bishoboka kugenda ko byagenda neza ariko njye deja ntabwo mpari wanababaye wanababaye ndanye n'agahinda noneho ngahita mubwira nti mbabarira ndashaka kuryama agahita anshira mu maso kubinda akantu kakajije cyane agahita anyorosora ajugunya kuvurere hari icyo kintu cyarambabaje mu buzima bwanjye Yes, rekunze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Simbi TV nizere yuko umeze neza ahuri mu bice binyuranye by'isi ndagusuhuje. Kuri wowe bitameze neza ndagukomeza ndakubwira yuko mu buzima tubamo cyangwa tunyuramo niko bigenda uyu munsi bari byiza ejo bikaba bibi. Uyu munsi bari bibi ejo bikaba byiza niko isi iremwe niko iremye ibyo ducamo ntago bihora ari byiza cyane hari gihe bibi hari gihe biba bibi. Bisaba kumenya ku gukina n'ibihe igihe byabaye bibi ukikomeza ukihangana kumva yuko ibyo ngibyo urimo igihe kizagera bigacaho hakaza ibyiza si byo Cremie Cremance coach Cremie iyo umuntu ari mu mujyi aba Cremie yajya imusanze akaba Cremance yitwa Cremie iyo tugiye kuganira nawe hashize igihe kinini dupanga gahunda zipfa dupanga gahunda zipfa kugeza ubwo nasinye ndavuga nti ibi bintu nyagasani ntabyo ashaka ariko uyu munsi tugenda rasetse uyu munsi birakunze umeze neza ndawo ndashima imana ikaze murakoze cyane umeze neza eh umeze neza sabe wowe nanjye ni sawa okay umeze neza nta kibazo introduction yawe ibwira abantu nitwa Umerwa Clemence ariko nkaba izina nitwa coach Cremie ubu ngubu narya akazi nkaba ndi umumama ufite abana ufite histoire nyine nshaka ntoya nshaka gukoramo resume yo gusangiza nyine abadukurikira no kubasangiza iyo experience mfite ko hariho byinshi bashaka kwirinda bakurikije témoignage yanjye ho ntoya cyane ngo témoignage yawe ho ntoya yego nyine ngo resume yego yitwa Cremance ubwo cyangwa se coach Cremie cyangwa Cremie ikiri bukorohere akaba ari umumama akaba afite amateka cyangwa se inkuru ashaka kudusangiza ishingiye ku buzima bwe by'umwihariko ubuzima bw'umuryango cyangwa se ubuzima bw'urugo n'ibintu ashoboka n'ubuzima bwa mbere y'urugo nta kibazo hanyuma akaba nawe yaragize igitekerezo cyo kujya afasha abandi bantu bari mu rugo cyangwa bari mu muryango kugira ngo barusheho kugira umuryango mwiza ashingiye ku mateka ye ngira ngo niko bimeze niba ntibeshye reka duhere ku nkuru yawe Cremie byakugendekeye gute inkuru yawe ni iyi kugira ngo tugere uyu munsi inkuru yanjye nashatse ndi umwana nashatse ndi mutoya uko imfura yanjye namubyaye mfite imyaka 16 nyuma ubwo urumva nahise niga ndangije secondaire mpita nimariya nyine n'uwo mugabo twari twarabyaranye ariko ubwo urumva iyo myaka yose nari nkiri no mu ishuri nari nkiri mutoya ni ya myaka utarageramo ngo uvuge uti ese ninjya gushaka ese ndi prete yo gushaka nditeguye ko ngiye gushaka umugabo ese nkeneye umugabo uzaba umeze gute ese nkeneye ko azantwara gute ese byibuze namubwiye wenda amateka yanjye cyangwa namubwira icyo nifuza muri mariage yanjye nawe ubwo urumva nyine iyo ushatse uri umwana ibyo byose nta na kimwe ubutekereza uba uri mu Kigali noneho ubwo urumva nyine ndashaka tugenda turabyara tugira gute ariko ntabwo byaje kugenda neza kubera iki nawe yari afite amateka ya kakaye nanjye ntabwo nyazi sibyo wenda nari nkeneye iyi affection kuko urumva
nari nkenda affection yo kumugaba araho ngaho anetesha agira gute kwa kuna umwana anerura ambira neza ati vuba bintu nkibyo ariko nawe afite history yindi kuko nawe yabaye ari mfubyi nawe yo affection ntawe yabonye ntabyaze uruva ro tugiye kubana ariko ntago twize dugira projet ya mariage nguvuge nti ndifuza ko twazabana gucya na gucya niba bidashobotse okay nduva tari wowe imana yandeme mva nago narakageze igihe cyo guhitamo cyangwa se ndago nawe yica gatekereza icyo kintu niba mvira nagize echeque muri mariage ndesho tureshwa nyine gutandukana uruko gutandukana rero byabaye ryari abashize igihe kinini safe 2011-2012 urumva muri icyo gihe ntandukanye nawe ndi umwana nkiri muto kandi mfite abana ngiye kurera noneho muri sosiyete nyarwanda ni ukuvuga ngo ntawe ubyumva kuko burya iyo ndatandukanye n'umugabo cyangwa ushobora gutandukana n'umugore nibwo ashobora guhita akanguka akavuga ati siko uburyo umugore mu cyangwa se mbuze umugabo wanjye wenda agatangira no kujya wenda ku bantu b'inshuti kubwira ati mwamfashe mu kongera mukatwunga ariko biba byarabaye ari byinshi kwa handi nyine biba byararenze igaruriro ariko wenda bo hanze bakabifatirana aho hafi bo bumva yuko bishoboka ko mushobora kongera mukagira ikindi kintu mwubaka urumva rero ko ntago bose babumva bagushyigikiye yuko ushobora kudesida ko mariage yawe ushyizeho akadomo kugira ngo utangire ubundi buzima ubwo numva nari mvuyeyo nari mfite mafiyene nyine uramubona ko amaze gukuba mukuru ariko ubwo umva bose bahita baguca intege bati uriya ushenyura umwana ejo uzabubyara undi mwana nawe n'umukobwa wawe nawe bamutera indi nda bintu nk'ibyo ngibyo noneho ukisanga muri sosiyete nta muntu n'umwe uri kukumva none uri n'imfubyi ntawe uguhamagara mfite ngo kubwira ati se waramutse gute abana se bameze bate komera cyangwa se wenda hari indi se hari indi wenda indi abandi bantu wenda babagira cyangwa bo muryango nabo bafite ibyo bikomere byababayeho bafite nk'ahantu baba ushobora kugenda ukabasanga bakaguhumuriza bakakubwira ati komera natwe burya nyine icyo abifite ama group de soutien ubu nabyo niyo ndi natangiye gukreya nuvuga ngo ariho nk'abantu wenda baba banywa nk'ibiyobyabwenge ako bakeneye kubivaho sibyo cyangwa se byiciye ubuzima byavanye mu kazi byageze gute aho kugira ngo aze muri societe ragire depression abafite hahanda agenda akajya gutega amatwi abandi nabo banyuze muri ubwo buzima kakaye ariko nawe agasanga benshi barabutambutse noneho nibwo natangiye rero kudevelopa icyo bita depression ngira depression nyine seropasi ni ibintu byahise ntangira kubabara ntangiriye kubabara ndi kubabara mu byahise nongera kuza kudevelopa icyo bita anxiety anxiety rero ni ibindi bintu ugira byo gutinya ejo hazaza gutinya avenir yawe ugatangira kwiheba ugahora wumva yuko ugiye gupfa ugahora wumva imbere yawe nyine nta kintu na kimwe gihari urumva nari umwana nari mfite abandi bana nabo ngomba kurera ndi njyenyine ntafite uwo umbwira ati komera cyangwa byagenda gutya na gutya ubwo urumva nawe ngaho nagizemo ibihe bikakaye cyane kandi ni ibintu byinshi abantu banyuramo kuko urumva niba ugize divorce utunguwe wagize divorce ufite imyaka ingahe nagize divorce muri 2011 donc wari mu gihe kingahe wari 2007 2007 gutyo mba nari mutoya kamera none kandi mfite inshingano zo kurera abana urumva rero aho ngaho nibwo natangiye maze kugira iyo anxiety nibwo natangiye kwiheba nyuma rero tuvuga ni anxiety nyine kugira ubwoba bw'ejo hazaza none nibwo natangiye rero gutangira kuvuga ngo nibwo natangiye gukurikiranira aba coach niyo mpamvu ubu ndi kukubwira ngo nsigaye nyine ndi coach familial kuba ushobora gufasha abantu bari mu miryango cyangwa se ugafasha aba jeune bagiye gutangira gukora mariage kuko urumva njyewe nibwo nabonye ko iyo experience iyo nza kuba naragiye nzi icyo ngiye gushaka ntabwo byari gupfa reka ngo usubize inyuma kremi hari ibyo ntumvise kandi nkeka ko n'abadukurikiye mba batekereza nkeka ko baba batumvise kugira ngo utandukane n'umugabo yego mwashakanye uri muto ndabyumva imyaka yawe mito nangiza amashuri yisumbuye umuntu aba akiri muto kuba mwarananiranywe cyangwa bitarakunze byaje gute byagenze gute kuko umuntu araza gutekereza neza ko cyangwa kumva neza ko umuto ushobora kuba wagira ibitekerezo umuha mu rugo rwe cyangwa mu buzima bwe bwo kwitegura kujya mu rugo ashingiye ku byo nawe wanyuzemo n'uko wagerageje guhangana nabyo bikanga ariko wagerageje ibyo nakubwiye nabanye n'umugabo sinakubwira ngo iki ntabwo nyine donk ushinze urugo umugabo murabanye niki cyabaye sinigeze mubona nk'umugabo wanjye turi kumwe undi hafi kuvuga ngo
kuva kuwa mbere tuna wakunda uvuga ngo ni nyuma y'ubukwe bimukira abajeni baje ntabwo nigeze nsangira nawe n'umunsi n'umwe nabaga nateguye umva bose kugira inama ugomba gutekera umugabo ugateka ibintu byinshi nyine ugashyira ku meza ariko Bridget agera ka saa cyenda ushaka ta saa kumi ushaka ta saa munani z'ijoro kubera iki I Kigali nawe si murenganya ko nawe yabiregrese nyuma kumva ko niba mbavuye ku kazi arahamagara bite uri hehe dusangire rimwe imwe ikagera ntabwo yakundaga kurya ariko najyaga hari ibiryo nyine nzishobora kumutekera nkamuhamagara nkamuganisha ariko ubu se ngiye gutekera iki n'iki uraboneka akambwira ati rwose ubu ngubu turi kuvuga saa moya ngiye kunywa kamwe konyine ndahita nza ugateka nkateka saa mbiri n'igice ubundi nkavuga nti byose kamuhamagara nkavuga nti se ushari ko bihiye ati nakanyuma ubu ngubu ndi guhaguruka ndi gusezera ubwo urumva bibaye saa mbiri n'igice saa tatu saa yine deja nabaga mfite akazi mu gitondo asinzira nkaryama nyine umva ko nabivuyemo akaza ayo masaha ubwo ibindi byakurikiraga byumva ko deja nabaga navuye muri iyo mundo noneho njye nivuga najyaga ndeba filime ziri romantike nyine ziri kuri Terre Nouvelle noneho nkabona ukuntu nyine bibigisha guprepara petit déjeuner ukayishyira umugabo muri chambre ntabwo nari izi ikintu bitaha ngo vi icyo ari cyo ubona nkiri na mutoya noneho njye nkabona ko nyine nkaprepara umugati nkakura umureti nkashyiramo nkakura udufuwi nkakura icyayi noneho namushyira muri chambre agahita nyine abinjugunye ko ati ku mutwa uri muzima ni gute unzanira umugati n'umureti aho kugira ngo unzanire ibintu byoroshye wowe urajya kunzanira imireti ngeretseho n'imigati ngeretseho n'imigati ariko noneho njye kubera ko ntabaga rero manzi situwasiyo arimo ya hangover nkababara hari ibintu rero bitangira kugenda byica famiye gahoro gahoro sibyo ikintu cya mbere mac do communication kutaganira no kudahana umwanya ngo mube muri kumwe aho ntimwabivuganaga nkubwira ati rero iyo nanyweye ibyeri mba nkeneye ibintu byoroshye twitwa gasosi n'iki byose nyuma nibwo nanjye nabimenye ndavuga iyo ndamugarukira ntangira kumenya ko hangover ku mugani w'umuntu iyo abantu bari muri hangover ntabwo umuntu aba yemerewe kuba yanywa icyayi cyangwa se ngo arye umugati ariko urumva nawe muri we yabaga wenda afite niwo munabi wa hangover kandi ntiyanyangaga ariko nyine ukuntu yampusaga ntanansobanuye ngo ambwira ati sheri wenda merci urakoze ariko wenda reka njye wakaneke gato wenda n'urugero ariko ugenda wenda unkorere isosi ahubwo ntari kubyumva naho ngaho sabe usanga rero abantu batagana icyo cyonyine ako konyine wenda ubwo nakarisime ngo wayi gato cyane icyo cyonyine cyica umuryango ugashiduka urukundo rwarashize mu muryango bitangiye gutyo ugategura ameza ntaze ku meza cyangwa ukisangiza n'abana karya mutaramu ubona gutyo birakomeza ugiye kuryama ufite agahinda ugiye kuryama wumva ubwo wenda ukeneye affects ukeneye n'ibindi kamere umuntu ntabwo nari njeje kugira gute kuko iwanyu mwarasasaga kandi neza twese kandi neza uri kwibaza umuntu usataha saa munani ejo ejo agataha saa cyenda ejo agataha saa kumi ese ubwo urumva harimo ikindi kibazo nuko rero mbona no mu bajene b'iki gihe ariho bahera bica ku presabo rero makaba agashaka umukobwa akumva ko bagomba kubana ko agakomezanya cya kigrupe cye ya grupe ya buri munsi twasohotse twagiye twagiye ariko umugore aramutegereje mu rugo cyangwa se wenda niba umugabo nawe ibyo ngibyo ni nk'abandi bana b'abakobwa wenda ngira inama gusa wenda n'umukobwa nawe ahora mu bakopine twagiye muri anniversaire twagiye hehe aho rero niho usanga hari ikibazo nk'iki gihe ugasanga couple irarangiye urugo rurarangiye kandi rwishwe n'akantu gato cyane kuko umuntu ntabwo rero azi ko aravuga ati umugore wanjye se niba yariye cyangwa ngo nuko ibyo biryo yabitetse ariko wa mugore uri mu rugo yari akeneye ko mubisangira bishyushye mukajyana muri duke cyangwa mukajyana muri chambre yego mukajya kuryama muri kumwe na affection ni ikintu buri wese aba yumva akeneye wowe bitangiriye aho utangiye kujya ku meza wenyine birakomeza azamo n'ibindi byinshi hazamo n'ibindi byinshi urumva hari ikintu ngiye nabonye ku bantu mutanga testimonies cyangwa inkuru z'uko byabagendekeye hariya mu bivuga igice umuntu yakubitana nako ari kamwe mu rugo akavuga ati nanjye umugabo wanjye njya nisangiza ku meza nanjye kuba rwasenyuka ntabwo ari ibintu byahataye ariko buriya urugo ntabwo rusenywa n'akantu kamwe ntabwo ari akantu kamwe nka rusenya tuba ari utuntu twinshi tugenda twiyakimira tukaba ikintu kinini cyane rugashwanyuka ubu wari urimo uraduha amadetaye y'uko wenda byakugendekeye nubwo utari bujye dip muko byagenze ariko nibura ingingo zasenye urugo rwawe tubariza ku mufu sa meza yarusenye ntabwo ari ameza gusa sabe ndi yoga ka kandi kandi kwiki yese kumbabaza tugiye ko turi muri famiye yanjye noneho agira telefone yakomeza iramuhamagara
Ok, ntacyo kambivuge. Noneho ndamubaza duveyo dutashye arambwira ati rongiye kugeza ngiye kubageza muko ne twe nabangiye kubageza mu rugo hari umuntu dufitanye gahunda tugiye kuvuga mbwira ok nta kibazo ariko mu gitondo yari afite gahunda y'akazi kuko yagombaga kuzinduka byanze bikunze agiye ku kazi ariko kwa ko nari mbimenyereye ndagenda ndatangira iryamira bigeze nko mu masaha kumi saa kumi n'imwe ndavuga se ko yari afite gahunda yo kujya ku kazi mu gitondo bigenze gute ndangije mfata telefone mbonye telefone mpita mbonamo mesaje yanyoherereje ngo sheri ngo naje ngo ngeze mu nzira ngo abajura ngo barankubita ngo mfungiye kuri brigade y'i Nyamirambo ndavuga yeee ok ngo nditegura ndabyuka njya ku kazi nyine mbanza gusaba uruhushya aho nakoreraga abajura niyo bakubise baba ari nabo bafunga nyine niyo mesaje nasanze muri telefone noneho ndangije ndabyuka nyine nditegura njya ku kazi nakoraga icyo gihe kwa Nyirinkwaya njya gusaba kuza permission njya kuri brigade y'i Nyamirambo rero ndambuka ngezeyo nsanga y'abana twari twariganye segonda uko nagenda ngiye kuba umupolisi ariko njya kuri stade nyine twara dupima cyose umva twa twajyanye turi groupe nyine turangije kwiga twari twarize ibintu by'ubuganga bakavuga ati none mwebwe bahitamo baba bafande nyine ubura amahirwe uyu ntabwo nayabuze ntabwo byari ibyanjye kwa nagiye dukoresha ama exam byose ariko ntabwo nasubiyeyo noneho nsangayo babiri bari gukorerayo ndababwira nshanje kuri uwo mugabo wanjye tumugabo yose byagenze ndabwira nibaze koko shaka polisi muri babi koko umugabo wanjye abajura bamutege bamukubita ntaze mu funga ati sha Clement ntabwo ibyo bintu bishoboka ndabwira niko bimeze ati nzure mesaje ati tubwira amazina ye ndayababwira baragenda inyuma muri burigade bajya gushakisha none bahita bagaruka umwe ari guseka ngo aha ngo sha ngo avuze ko ngo yari agiye ku mugore ngo w'abandi ngo bakamufatirayo ngo umugabo akamufatirayo ngo akaba ariyo nyine wamukubise akaba ariyo mpamvu afungiye aha ngaha n'uwo mugore ko bafunganye sabe nambutse kuri brigade niyo mfite umusaza wanjye wo kwa tante wo muri Koreya niwe ujya ubyibuka avuga ati Mimi hari ahantu imodoka yari ikugonze kumbe bakwita Mimi yego Mimi avuga ati kuko narambutse umvaje naje mfite n'agahinda nibaza ukuntu bafunze umugabo wanjye n'abajura banamuteze banamukubise noneho barangije baranamufunga urumva ukuntu naje nyine meze numva mbega ikirigo cyagombaga kugera kure noneho mbabajwe n'uko ari n'abakorege banjye twiganye noneho bakaza bagatambwira bati byabaye se twamufatanye yagiye mu rugo rwe urumva yagiye mu rugo rw'uwo mudamu bari basangiye barajyana bajyanye ariko umudamu yari muri procedure ya divorce yaratarayibona umugabo rero ubwo urumva ko bashobora kuba bahise bamuha amakuru ko haje umugabo unyumva yashaka preuve ya divorce ashaka ikimenyetso cyangwa gituma ajya gusaba urumva rero we bari bafunze ngo kuri portaye bafunga inzu we arasota umva nyine nk'urugo rwe yaramenyereye asose rero arazagira inyuma nyine ubwo urumva ahita akomangira umukozi cyane umukozi arafungura afata ubwo rero nyine yari yamukubise sabe najyaga njya kumupfuka nkajya kumupfukira nyine waramwipfukiraga naramwipfukiraga kuko nari umuganga noneho ikintu rero kimwe cyambabaje noneho ku kazi barambaza nyine ndababwira sha umugabo wanjye nyine abajura bamuteze baramukubita banumva nyine groupe de soutien nyine abantu muba muri kumwe muhuje ibibazo noneho nza kwegera umudamu inshuti yanjye mva ntabwo icyo kintu wakihererana ndamubwira ni sha rero ukuntu byagenze kuzi yuko bamufatiye ku mugore bikini nyine muha detaye kuko numvaga nyine ngiye nko guturika umutima umubwiza ukuri niba ngo bikuvemo iyo anyumve anyereka ko anyumve zambwira ati nyamuneka uceceke nize ariko njye nyonyine ubibwira nti ni wowe wenyine nawe uri imiri ati cyane nta kintu cyambabaje ukuntu twamaze gutandukana ikigo cyose kibizi atuzi noneho n'abazi kuza cyose akomeza none se disi umugabo ameze shangira umva ntabwo nzi ibyo ari byo cyane umugabo wanjye nyine biri koroha nyine ndetse ari kumupfuka abajura baramukubise yaracyaruje umupuranto niba aje kumubwira ntabwo ati Clement rero ntukazajye wimena inda ndetse byagenze gute ati byose amakuru yose turayafite urumva ntukazagira rero uza kubeshya yuko umugabo wawe ari abajura bamukubise ahubwo bamufashe yagiye gusambana icyo gikomere unamwipfukira unamupfuka ya cyane ni ukuvuga ngo rero ntabwo numvaga wenda ibyo byose nabijyamo ariko icyo ushaka kubwira banumva ashaka aho se ubwo byarangiye aho byarangiye gute byarangiye umugabo w'uwo mudamu aje icyo yarakeneye kamemo iyo preuve ko yandikwa
Kuba yafashe umugore we ubuntu byari imbere ama divorce nyine bitaroroha cyane yarakeneye uko nyine umudamu nawe yari yaramunaniye simbizi ubuntu niko byavugwaga byagenda kose yego noneho rewe yari yarabuze rero ikimenyetso simusiganye nyine gishobora gutuma ahita abona divorce urumva rero yari akibonye nawe akiryama haravuga ati nkakiryama aho tutajya muri police noneho bajyaga badusereza rero nibwo uko nari ngiye kuvuga ukuntu yitwaga umupapa ariko nyine simwe rukomere uko icyo gihe ugaza bajyaga bati se ko mbona nura umugore akiri muto ati mwundi mwe mwakwiba mugahitamo ariko nyine umva ko yahise aretira ikirego yambamazemo icyumweru n'imizi none nta kintu najyaga njya umupfuka ngahita mbona nyine na wa mudamu ari kurungurukira mu idirishya shamana akureba avuga ati shati umugabo wanjye urimo uramupfuka shati ese uri mugabo aba ari umugabo wandi ubwo yari uwanjye kuko twe tuba twarasezeranye yari uwawe imbere y'amategeko imbere y'amategeko aba ari uwawe ariko nyine ubwo Satani menya yego nuko mvuga ngo rero icyo njye mbona cica imiryango nico ngicyo kudaproteja famiye yawe kutizerana kudaproteja d'abord kuba ibyo ngibyo byajya kubikora sibyo ntago nubundi namenya ngo yakoze iki cyangwa byagenze bite ariko navuga ati niba ngiye gukorana n'uyu mugore afite histoire yiye ndagiwe gute ese ngiziwe nkagira ikindi kibazo ngeze ku mugore wanjye byagenda gute ese ku mugore wanjye akeneye ko muhi affection ko nshaka gutaha tugasangira aba bantu turi gusangira baruta umuryango wanjye waho ngo rwahise rusenyuka oya byamaze igihe n'ibindi byinshi warakomeje urihangana ngo urutumwe wawe mwiza taha yego noneho tugeze muri chambre ndamubwira nti reka dupfukame dusenge mbabarira ntuzongere tureka tunabisengere nimbabarira tubisengere mbabarira dupfukame dusenge imana nicyo kugu byari byanyarushwe ko ndi nyanyuma nyine yarakomeje none uko rero bigenda urumva uko nagendaga nakimira ibyo bintu biba byinshi kamwe kiyongeraho kandi kamwe kiyongeraho kandi kiyongeraho kandi ngo n'ibindi ntashaka kuvuga kandi kiyongeraho kandi ugeraho rwa rukundo rukagenda rugashira uko njye nibuka periode nageragamo ndikumwe n'abana turimo kuzamuka nk'ahantu nkagenda nivugisha kubera iki serivisi yanjye yamaze kuzura none icyo ndi gutekereza nkaje dukandi kugenda mvuga kuko mana tumutsemo muri kuvuga iki nkamwe ndi kuririmba ariko rero ngo namake ndi kuririmba none bikagenda bikaba ibintu byinshi ni nako usanga ubu ngo bisigaye bigera aho ugasanga umugore cyangwa umugabo yishe umupartenaire we ejo akakubwira ati sinzi uko byagenze nuko uvuga iki ni bya bintu byagiye bitangira kwantu gatoya negligence et manque de communication kutamwitaho kumubwira amagambo amubresa kuba ari nk'umumama muganda akakubwira ati njye umugabo nyasigaye mvuga ngo ngenda nk'imbata sibyo ndasanga se cyangwa se umugore nahora akompara umugabo n'abandi abandi dore abandi umugabo runaka wameza cyane dore meza cyane twese uvuga nabi kandi umugabo runaka aterura runaka cyane gutsenda tunapfa ni abandi bagura mu modoka se ni muhikorera mwe bya bintu nyine bigendaga uko uri kugenda umukompara n'abandi niko nabagenda yisuzugura umva kama mu gasenga se wabonaga kuko wavuze ikintu cya communication niyo mpamvu ngarutse ahantu muvugana mupfuka mu gasenga wabonaga ari umuntu koko wemeye ko hari amateka musimbutse mugiye kubaka andi mashya urugo rukongera rukaba rwiza kuko wavuze ikintu cya communication nayo nabyo nabyo nabonaga ngusengera nifite agahinda kandi nifuza ko ahinduka niyo mpamvu namupropoje gusenga ariko ni nanjye wasenze gusa ntabwo yavuze ariko bajya bavuga ngo guhinduka kwa muntu guhinduka k'umugabo cyangwa k'umugore iyo hari ikibazo cyabayemo bituruka kuri buri ruhande mu guhinduka kwe ukamuherekeza muri urwo rugendo n'urugero ashobora kuba yarakoze urugendo rwo guhinduka ni urugero ntabwo mbizi wenda akagira akandi kantu gato akora ukavuga uti nanone urasubiriye ako kantu nawe kubera yari afite ibindi bikomere bye akavuga ati n'ubundi uyu mugore ntiyanyizeye ko nahindutse reka nsubirireyo icyarimwe nabyo bibaho ntabwo yapfa guhinduka kuko burya umuntu utemera ikosa cyangwa umuntu uhora yumva ko agomba kudefanda ibyo ntabwo apfa guhinduka biragoye nabyo kandi nawe ni defu kandi burya umuntu ushaka guhinduka aca bugufi nawe akavuga ati cyangwa akanemera icyaha akavuga ati ukishije narahemutse narakubabaje je regrette fort ndifuza guhinduka sibyo ariko none hari undi ubikora akumva ko agifite ya maraso akumva ko ari droye ibyo byabaye byarangiye ariko kuko iyo aza kuba ari undi muntu ushaka guhinduka wenda ariko itava muri icyo kigali sibyo none akavuga ati ngiye kuba papa w'abana wo mu rugo kuko njye ntari byo twajyaga twabivugaga muri divorce nyine nabo abajije baravuga ati kuko mwasubiranye nababwira nti byararangiye kereka nkeneye ko tugiye kubana umwe yakwica undi kandi ubwo ntacyo mwaba mudufashije kuko nka defu nyinshi abagabo nabo bahuza bagira n'abana ntibabe bakuzi
nta rukundo rw'abana urataha mu gicuku utasaba kindi utasaba 10 abana barabyuka bajya ku ishuri muri weekend wirirwa uryamye kubera kuri muri hangover igihe wakagumye no kuba wende uciye bugufi ngo uganirize abana ukabugiye muri sauna urava muri sauna nabwo ujya muri cyakigare sibyo naho ngaho rero umugore atangira kubona ko nta n'ikintu avuze ngo muri urwo rugo ari abana nta affection bafite ntabwo bishimye ari nawe ntabwo wishimye nta n'ikintu mwicara ngo mupange sibyo ngo muvuge muti wenda nge nawe dufite projet sinize twagera kuri ibi ngivu twagera kuri ibi ngivu kuko tujo muhora mutavugana nta mwanya kandi bisaba icyo kintu cyicimwe kudahana umwanya ngo mwe muri kumwe mwirirwane muvugane mugire ibyo mupanga mugire se niba ari wababaje ndagire icyo asabye imbabazi kwa bantu bose ntago bahura iminsi yose bishimye ariko noneho kuno kuvuga ngo icyo nge banumva nifuza kubwira abantu ubu ngubu n'ukuvuga ngo ni proje mugiye gukora ni urugo mugiye kubaka ariko ruzakenerwamo abantu babiri kandi mugomba kuba ini ukabuzi ngo afite defizi nize bibaye na byiza banabimenya byo nava yuko mubana ukamenya niba uzazi sporta niba utazazi sporta bakuvuga ngo gusa ngo giye cyo gushaka kirageze ngo cyangwa se ngo abakopi nange barashatse ngo cyangwa se ngo reka ndangize umuhango nshake ngo kugira ngo famiye yange impa amahoro yego kuko ari pressure ibaho none se Cremi ni ryari wowe wageze ukabona ko nta gaciro ufite kubera ko none hari umugore imara kureba niba bavuga ati nange niko byangendekeye ariko aho ngeze nta gaciro mfite ariko ndumva na kwihangana kwanjye ntako no kuva mu rugo ntabyo wasanga ariho gusa n'akazi ntashobora kugakora neza ntashobora gupulaninga ubuzima bwe mbese ariho byo kugira ngo abeho gutyo gusa kugira ngo umuryango utaza kumuseka ko yatandukanye n'umugabo we cyangwa se utaza kumuseka ku kazi bataza kumuseka akabana n'umugabo byo gushinyiriza nawe akaba ageze aho ngaho ageze ukavuga uti ndumva nta kintu kimaze mu rugo byaje ryari ubisohokamo gute niye ntwaro wakoresheje kugira ngo nibura ntunapfe ubeho sabe ndakomeje ku depression nagize depression hari igihe najyaga ndarandira wasinziriye ataranaza ataraza uri mu rugo wenyine ndi mu rugo ngenyine ibintu byose ni nge biri ku mutwe ubwo nge najyaga mbwira kera twaravuye nyina akambwira ati mama uziko najyaga nibaza ko umuceri uzamera mu nda ni ukuvuga iki ikomeza umuceri wawe uryaga kenshi n'amashu yajyaga bibiza tukaba ati umuziko cyane nzi ko umuceri uzamera mu nda ni ukuvuga ngo inifa utari kukumvikana n'umugabo cyangwa se umugabo cyangwa se ashyize imbere akabari nta kintu mushobora kugeraho kandi uko nawe ufite umuryango munini urumva nawe twe dufite abana tumaze kubyarana batatu mfite undi mwana we nareraga mfite abandi bana be babiri bo muri famiye ye n'abakozi babiri noneho ni gute se ushobora kuva mu rugo ugasiga 2000 cyangwa 2000 abantu munani bagomba kuyasangira nanjye nkorera ukwezi icyo gihe nakoreraga n'amafaranga make sibyo none ukavuga uti rero ibiryo byaguraga make kera byabaga ari umuceri ukumva ko ari uwo muceri sibyo ugasanga bwa buzima murimo umwaka urashira ari ubwo ngubwo 2-3 nta kintu kimwe mwivariho ikindi cya kabiri ukagira manque d'affection nari nkiri mutoya nari nkeneye presence y'umugabo n'ikibazo cy'ubupfu byo wavuze wanyuzemo nari nkeneye presence y'umugabo nari nkeneye ko nibyo bindi byanzanye ngomba kubikorerwa kandi bikagenda neza nari nkeneye ko igihe mbabaye mbona uwo mbwira noneho hari igihe rero wisanga ugasanga tujo uhora uri wenyine urizengurukaho ukizenguka kandi utwo ngo uri kumwe n'umugabo noneho wakwisubiza amaso inyuma ugasanga n'ubundi ni wowe uhora uvunika ari kugira ngo abana babashe kurya ari kugira ngo wende niba ariyo minervende we ndarayishyuye n'urugero sibyo ariko se abana bazarya gute abana bazambara iki ese abana ndabaha ubuhe burere ibi byose ugasanga n'ubundi sabe ni wowe ubikora kandi witwa ngo uri kumwe n'umugabo sibyo aho rero niwe utangira guhora na depression niwe utangira guhora na gahinda niwe utangira guhorana umutwe udakira niwe utangira guhora ugenda nyine wivugisha ntushobora kwisiga mu mavuta ngo agufate uko uwa byagenda kuzi udafite amahoro yo mu mutima nta kintu kimwe ushobora gusa neza ntushobora gutekereza ntushobora gupanga proje uhora mu maganya ugakorera make up ni gufata ntabwo yagufata yagufata iteze kuko icya mbere ni amahoro yo mu mutima noneho rero icyo gihe urikebuka ugafata ariko si ubundi uru rugo yewe ari filime nigeze kureba yitwa ngo pourquoi je me suis marié
kuki nashatse ni nayo filme nibaza ko ari yo nkanguye irimo actrice ni Janet Jackson hari exercice yaguha atangamo akakubwira ati niba ugiye gutandukana n'umugabo cyangwa ugiye gutandukana n'umugore wawe fata urupapuro na bic wandike ibyiza byose umuzirikanaho ugira na kimwe wibagiwe uhindura inyuma wandike ibibi byose yaba yarugukoreye nabyo ntugira na kimwe wibagirwa noneho balancing uvuga uti ibyiza nibyo bipeza kurusha ibibi nusanga ibyiza nibyo bipeza kurusha ibibi komeze wihangane ariko usanga ibyiza biruta ibibi njye nibuka icyo gihe nari nsige nari narahinduye akazi muri 2009 nibwo numvaga ngiye guturika imitsi y'ubwonko neza ndiko ngundi umuntu ashaka kugira stroke saba umushefutani wanjye yari umama ndamubwira nti ndakwingize mbabura unyohereze gukorera ahantu kwezi kumwe ahubwo ati sekrema ko twahereza abantu b'abajene wo kaburi marie ufite umuryango ndamubwira nti kankubwire ntabwo meze neza ndikumva nurugo ndimo n'abana banjye ntabwo ngo bakiri kumbona ntabwo mari bari kubona ko mari ko ntabwo mari ndambwira mbabara wenda unyohereza ahantu hafi cyo gihe nyohereje ibyumba nuko mbere nari mageze nta muntu n'umwe nari mpazi mfata registre mfata ikaramu mfata imyenda nshyira mu gikapu njyana na kasonetege noneho ngeze karadiyo ngeze nengiye gukora crop tare nyine ya byumba ngeze mu mujyi mba sinari maze mpagari ku motari ndambwira nihena uwanjyana najya kuryama ambwira ati se buri kumwe n'umugabo wawe sindamubwira nti hoya ndi ngenyine ati nureka nkujyanire mu babikira ndambwira ye byaba ari byiza anjyana mu babikira abantu nyine bafite uduhome ndagenda ndagafata mbona mabona umuzamu ndamubwira habaga imbeho nyinshi cyane icyo gihe ndamubwira se nabona icyayi n'ibiki byose arambwira ati ntakibona ndamubwira wowe ingorere ishinyeshereza icyayi n'ikintu cyo ushobora gufatisha nayo ndakugurira primus ibintu nk'ibyo ngibyo ndamubwira se ubungubu hano muri aba bantu b'amahanga harimo umuntu w'umwana mwiza wenda dushobora kuganira arambwira ati hari umukobwa ati ukora kuri hopitali nawe n'inshuti yanjye cyane basigaye kuri hopitali ati ni umwana mwiza ati muraza guhuza ndamubwira noneho naza uze kunkomangira nze musuhuze ngenda muri chambre nkora dushe ndangije fata nkora exercice koko nafashe urupapuro na bic muri ya registre ya Janet Jackson niyo ya exercice yaduhaye yatwigishije muri iyo filime fata urupapuro na bic ndandika kuva nabana nawe nandika ibyiza byose pe nako wenda yaba arigire n'undi muntu simbizi bose uricara uratekereza wicara neza uratekereza mvuye muri dushe nshyiramo akaradiyo kasoneteke nyine ndicara ndandika nandika ibintu byose byiza wenda naba ntekereza byose no kuba yarampaye abana n'iki ibintu peke igishoboka cyose ushaka kuvuga ndangije rongera ku bintu bibi ndandika sobe ndandika registre urayirangiza ndandika mana we ibuka kandi kantu wari umugore uri kugira ati ngiye rwose noneho n'amakayi cumi n'angahe yashyira nandika noneho hasi nahise nshyiraho nti ngomba gutandukana n'uyu mugabo yari 2009 tandukana na 2011-2012 warakomeje urahanyanyaza dom ya imyaka yose nabanye nawe yari azi ko nyiri mimi we ariko nari naragiye ntabwo nari nkihariko uko njye nibuka ajyaga mpamagara noneho imva nyine uwo mwana yaraje turahuza bakazajya nsohokana nibwo mbe nyine umva nari nirekuye ntangira no guseka yego ntangira guseka noneho yampamagara nanjye kugira ngo mubabaze nkahita njya ahantu hari bafure nalo hari imiziki koko ubwo singiye meze neza kuri bafure ariko ntabwo nyine nitabiraga ujya gusaka ishare gusoya nitagerwa kuri bafure nti alo nuko nari kukumva shani ntabwo ndi kukumva nyine nasohotse ngiye ndi kumwe n'inshuti urumva ndi kumwe n'abashuti banjye nyine urumva harimo urusaku rwinshi mana nyagasari hari abashuti twese gukorana na siyashika ahantu nyine yabaga ari kunywera bari bamuzi nawe yambaraga rinete nko kongera akazimanura kongera akazizamura kuko urumva nibwo yiriyumvise ko nshobora gufata kujya ahantu harimo noneho n'umuziki noneho ari no kumbaza ngo ndi hehe adashobora guhita ngeraho n'urugero nari ibyumba aho rero niho ugenda ugasubiza amaso inyuma ukavuga uti ninguma aha hantu no gupfa nzapfa kuko niba ujya kumva depression ni ikintu kibisa nibyo biprovoka indwara nyinshi usanga ejo umuntu arwaye diyabete ejo umuntu agize hipertansiyo ejo umuntu atangiye kudevelopa indwara nyinshi noneho nanjye nari nkine na mutoya numva yuko ndavuga nti reka nsove ubuzima bwanjye nsove n'ubuzima bw'abantu banjye ako gava nka se k'ukwezi karamfashije gatuma nitekereza ndavuga nti nanjye ubwanjye sinkikunda nari narabyibushye ndagenda nogosha umusatsi waramuna ukabona ndi mabura nyine ntawe ngaho uri kumva nta kintu bimbwiye
kuvuga noneho ntangira no kuba nabandi mu rugo ntashye nkumva se shaka umwana uza kumbwira ibi n'ibi kandi umwana arashaka guteta cyane afix ariko umuntu atanga icyo afite ntangira kubona ko noneho nanjye ubwanjye ndi en danger ndavuga nti rero nubundi ntacyo ndo spécial ndi mu rugo ntaje ushaka kuvuga utenda ndi kunambira abana banje ntakazingira wenda abana banje kumugabara barera kandi nimbajyana ntago babaho yego abishira minervale arabambika wenda nubwo afite defaut ariko ari kanambira abana banje sibyo ariko no hari urugo ugeramo ukabona ibyo byose n'ubundi byose byo ku mutwe wawe byinshi noneho kandi ugasanga uri no kubikora nta cyerekezo yajya gataha yanyweye akundi ejya gataha yanyweye kaza nka saa 10 z'ijoro umva na yerekana ndamubwira nti ndawukumbe twatetse natetse ibi byagenze bitati ndaje none gataha nka saa 10 z'ijoro yandaje ndaje urabona ya masaha y'ijoro bye ntago nakundaga kurarana imyenda nyine ya masaha n'ijoro ya saa 10 yambeho akaza agahita nyorosora kovrere Warashaka umva nyina muherekana nimubwira ko nshaka ko tuvugana wenda noneho watashye ya masaha kunge byamvuyemo nundi mutondo mfite akazi no kubyuka ntegura abana ngo bajye ku ishuri wagataha ya masaha bwakeneye ko ari bwo tuvugana n'ibindi byose bishoboka kugenda ko byagenda neza ariko ngedesha ntago mpari wanababaye wanababaye ndanye n'agahinda noneho ngahita mubwira nti mbabara ndashaka kuryama gahita anshira mu maso kwitwa ku ndakantu kakajije cyane agahita nyorosera kujugunya kuvurira hari icyo kintu cyarambabaje mu buzima bwanjye uko yagendaga gikora noneho ariko ntago yabagariwe nkajya ku kazi mu gitondo ariko kimuhita muvuga ko atariwe umuntu bari impamvu se sabe nagira nka ku kazi mu gitondo ntubwo yari yankoze ibyo ngibyo kamamagara ngushire ngo ageze ku kazi nkamwe se nkubwo uri kumbaza ngo nageze ku kazi uzi ibyo warewe nkura ati nuko imana mujeho ntago mbizi ntago muri make sinzi rero ibyo bintu ukuntu biva ariko urumva araje arakorosoye niho utangira kubona yuko ntacyo uri cyo nta kintu uvuze hakino sinyifiye aho ngaho none nabwo atangira kwitera icyizere kuvuga utubundi harya ngewe kwirebuka ntiwimenye ntaje ngindi ngabona kuri Facebook ngabona ukuntu no post no bafunga ngabona abantu baseka bose ubwo ari umunsi nzaseka umva ndishimye umva ndanezerewe umva nyine ari ibintu bitazashoboka aho rero iyo utabaye intwari ngo uvuge uti ngiye kumesa kame ni ujya gusa ngo sanga utangiye kujya ku mitindera y'abantu nyine bafite ibibazo byo mu mutwe niwe uza ugasanga ugiye muri droge ntazi ubwoko n'ababana barakubuze n'ababana na bwa burere ntabwo babonye sibyo aho rero hari igihe wakoze iyi exercise njye nibyo nagira umuntu igihe aho kugira ngo abantu bicane wenda cyangwa se ngo barebe ibintu ngiye kunasize ibintu byose nasimusigiye inzu musigira imodoka musigira tutumva twa turi famiye iyo kibye najyanye amatumatera tubiri nabanje no kuba muri mu nzu itagifite purafu kongera nibuka umudamu byose kuza aravuga ngo ni gute ngo umuntu ngo bamunze itagira profa ko nyuma yagize isware urenzi yanjye mbi cyane ibabaje ariko ndavuga nti ndaryama ndasinzira sabe njya muri dushe ndangije kwa gukomanga saa 9 z'ijoro kwa kunshira mu maso bya saa 10 kwa kunyorosora numva nari nikoreye nk'isi none nyishyize hasi ndaryama ndasinzira mfumbata abana banjye ndavuga ni nubwo ntarabona icyerekezo rero maho tugana ariko byibuze ndi kumva ntangiye kugarura akantu k'amahoro yo mu mutima sabe ikintu cy'amahoro yo mu mutima cyo kintu gikomeye cyane amahoro yo mu mutima kremi buriya amahoro yo mu mutima wavuze ko umuntu ngo warigiye isiga amavuta ntamufate buriya amahoro yo mu mutima niyo benshi tubuze cyane igituma wowe ubwawe wishima cyangwa uryoherwa icyo kintu utagifite wowe ndavuga wowe apana kuba icyo wowe ushaka ko kinshimisha wowe ubwawe kituma wishima iyo utagifite n'urupfu rurashoboka cyane hari stage wagezeho yo gutekereza ko watawe cyane yo kwishaka ukibura cyane benshi bahakorera amakosa benshi banywa droge nk'uko babivuze benshi urumva deja hari ibyishimo utabonaga mu rugo nk'umugore benshi bajya mu bandi bagabo benshi bakora amakosa nyine atandukanye we nk'umukoci bwiraza kugira ukuntu bisobanura ni gute arwanya nabyo ku buryo nta kosa uri bukore nyuma y'andi makosa mwari mufite mu muryango icyo nakoze ntabwo navuga ko nari nta makosa nagize natangiye nange gusohoka nkumva ko niba mvuye ku kazi wenda ari ku wa gatanu kuki se ntabandi kumwe n'abandi ngo tujye twabaga tunishyurirwa n'ibintu ku kazi twishyurirwa na tasiyo twishyurirwa ibiki ariko ibyo byose kuba nari nariyanze n'uvuga ibyo bintu ashobora kubikora ariko iyo utangiye no kwiremamo icyizere uvuga uti n'ubundi aha uru rugo ntabwo nkirufite uva kuva 2009 twatandukana na 2012 muri iyo myaka nari ndi gutekereza
nyuma y'aha hantu uko bizagenda kuko namuhaye n'indi chance pe tutangira no kujya gusenga na warasenga ariko nyine bari bya bindi ariko ikintu cyashoboje nuko nakunze kutangira kuba natangira kwiga online kubaho muri ubwo buzima utangira kugushaka uburyo babize yego babize kubaho muri ubwo buzima igishaka gutuma ubisirimonta sibyo nabo natangiye kwiga ibintu bya yoga nabyo bijya birafasha kugira ngo nkora ka meditation sibyo ntangira kumva yuko ntagomba kongera kumutaho umwanya kuko atakiri uwanjye nta kinamukeneye mu buzima bwanjye ahubwo ntangira gutekereza ubuzima buri imbere kandi ndavuga ni ntangira ninjye mu bindi byo kwica abana banjye baracyankeneye kandi baracyari batoya nta wundi muntu uzabamfasha ni nayo mpamvu ubu ngubu ndi fier ko umwana wanjye yarangije université ari mu kazi abandi bari muri secondaire meze neza nuko na kubwawe kubwanjye kubganya uko nta wundi muntu wamfashije nta wambwiraga ngo komera nta wambwiraga se ndakwishyura Minerval yari kubwanjye sibyo ariko byibuze ngira n'inshuti zindi babandi mushaka kuba muhuje bakakumva bakagutega amatwi bakakubwira ati komera ari nacyo nifuza ubu ngubu umuntu ubabaye pe azampamagare sibyo hari ababyeyi bararabarira hariho nyine abangaba usigaye ubona ingo z'abana zisigaye zisenyuka ziri ntoya none yaba ari nk'umusarebara nka biba bimaze iminsi bivugwa akagize icyo gikomere cyo kuba abuze umuryango we none akagira igikomere cyo kuvugwa kuri social media sibyo ikijyanye n'ibikomere Clemence guciye mu ijambo cyangwa ikijyanye n'ibikomere urumva deja nka nk'icyo bavuze uti mwana wanjye mukuru yarambwira gati ntekereza ko umuceri uzatumira mu nda kubera ubwo nyine situation yabonaga muri famiye ibikomere mutera abana yo mutandukanye cyangwa yo muri izo ntambara nk'uko nabo baba babibona nubwo badashobora kubyi express nk'uko yabivuga none yarabaye umukuru ni gute wabimanaginze ni gute wahanganye nabyo kugira ngo bitazabahindura cyangwa se ngo bibagireho ingaruka ziri direct uko byagenda ko ingaruka zibaho kuko ntago ako kantu ashobora kuzakibagirwa mu buzima bwe kajyamo ni gute wahanganye nabyo kugira ngo abana bawe bumve yuko mama hari nubwo papa adahari ikindi na papa akomeza abe papa nubwo wenda baravuye mu buzima bwabo amahirwe nagize imfura yanjye narishaje ndamuganiza umva nyine ukurikije ayo magambo yavugwaga uragiye kuzajya nyina azajya abyarira ha umukobwa nawe ari kubyarira ahanga yicara ndamuganisha ari ndakwingiza mba uratuma inshuti mbe n'inshuti urabona ko ibintu byose bari kuvuga ko ejo uzaba nyine watwise uzaba uri kubyara nanjye ndi kubyara umva nyine baba bumva ko ubuzima bwose mugiye ngiye kubikirara ngiye kugenda nishore muri ibyo byose ntakoze sibyo none mfite n'umwana w'inkumi nawe agiye kubyishoramo ubwo muri make nagomba kubyara muri iki cyumba nawe abyarira muri iki ngiki niko bavuga batangira kugutega iminsi kuntega iminsi ntawe ugubwira ngo komera oya ugati ya uriya reba kunasenya yananiye umugabo ariko nasenya n'umugabo nawe yigira nyine victime reba kunasenya ari umwana reba kunafite umukobwa mukuriye kunafite bari abana reka ejo bazajya uzajya mutera inda azajya ahitahitira n'umukobwa we naramusabye rero ndamwandisha rinda kwinginze twagiranye igihango ndamubwira nti urabona ibintu byose batuvuzeho ndagusabye mbabara umbere inshuti ndakwinginze none agira n'ikintu cy'undi wanda wazanatekereza gukora uzambabare uzagikore nyuma sibyo ariko mbabara ubanze wige urangise kwiga kuko urumva muri adolescence kuko nanjye nari namubyeyi nkiri muto niho wumvaga nyine ko ariho agiye gukorera dega zose nagize amahirwe rero ni Imana nako yamfashije ambera inshuti iyo rero ugize amahirwe ukagira imfura ikaba nzima n'abakurikiye kenshi ntabwo bakunda kukunanira sibyo ko bagenda bareba wenda uko mukuru wabo yikomporta ariga secondaire arayirangiza aratsinda ajya muri université muri Akira université nziza y'amabana w'abahanga nanjye ndirya nimara ndavuga ni ariko byanze bikunze baba ndi bose bavuze umwana wanjye basubirize niyo cyozo no gusenga kiriho mu ngo ubu ngubu nabwo no kwicara uyifa kwicara ukabwiza abantu kuri nubwo papa bitagenze neza nubwo baba babonaga byinshi sibyo byaranze ariko noneho aho kujya ngo tugwe kandi burya umugabo utabonetse kubana ngo aba affection n'abana burya ntabwo babitindaho kuko ntabwo baba bamuzi burya urugo rugorana ni wa mugabo kuzi uko ashoboye agakora inshingano z'umubyeyi akaba n'inshuti z'abana be aho ngaho umugore ibyo yakora byose kugira ngo abana bazumve ko papa wabo ashobora kuba mubi biragoye ariko n'ubundi ntibamubona ntabwo ntibicara ngo baganire nta sorti ntahaba igihe ubwo abana bari mu rugo araryamye igihe abana bakeneye kumubona arabyutse yakije imodoka aragiye urumva ko ntabwo byize bingora ariko nagize amahirwe ari umukobwa wanjye aramfasha nanjye nicara hasi mbabwiza ukuri sibyo ndababwira rero aho kugira ngo dukomeze tugume muri ubu buzima
budafite aho buzatuganisha nanjye ubwanjye ntangiye kunanirwa sibyo mureke ibyo aribyo twe dukora ubuzima bwacu iyo umuntu abaza kuba divorce ubwo mu bintu uzajya wigisha abantu habamo hari kuba divorce ari no kuba atakiri kumwe n'umugabo we ashobora kuba yarapfuye ashobora kuba bari separe ashobora kuba baragize ibindi bibazo ibyo aribyo byose hazamo intambara y'abandi bagabo baza gutereta kuko buri muntu agukereho ijambo ni gute warwanye nabyo ntago byabayeho ntago bibaho uya bibaho ikintu cya kabiri abayumva ko nyine yasaba gufatirana muri febrese kuko ubu nafite ya depression wavuze ariko buri ari kumwe ni burya n'igihe ibintu byo hanze bikwigishwa kuri ya magambo yahoraga avugwa nyine afishenye yari umwana ejo arababyariye ejo araba wenda abana kuyamenya n'urugero bo basaba kuvugaho ibyo bashaka icyo kintu none kiraguproteje kuvuga uti nindamuka ngiye muri ibi ngibi ndaha imbaraga babandi bamvuze kandi nari nkeneye ko abantu banjye bigira hejuru abantu banjye bakura sibyo kandi iki ni ikintu cya kabiri sabe nyine niba mvuna unakomeje gukurikirana aba bakoje hari nk'ikiganiro ugeze kurana n'umumama wakubwiraga ati ya ntabwo ari mariage yari anniversaire uramwibuka bari bavuga ngo umugabo yamufatanye n'ikintu biki niho n'abamama bari hanze cyangwa n'abagabo babaye divorce bafite iyo febrese sibyo akaba atarigeze agira affection iwe mu rugo iwe noneho yamara gutandukana n'umugabo ntigeze agira umugabo amubwira ati urasa neza wambaye neza kana kama ubukwe buri aramagambo ashimisha abagore none yamara gutandukana n'umugabo wakaza wa wundi we uri kutagetinga yanzu uri kutagetinga ya mafaranga umugore afite cyangwa n'ubwiza cyangwa n'ikindi cyose ashaka n'ubwiza ngo biryamanire gusa cyangwa no kugira wende wo kugira ngo biryamane gwe wende baze ko badafata umwanya ngo bajye kubana cyangwa bajye kubeshya nge ntekereza ko ari n'igihe abatagetinga avuga ati uyu mugore ko akiri muri febrese reka mu profite ntangire mubwira amagambo meza mubwira ukuntu ari mwiza mubwira ukuntu aseka neza mubwira ukuntu asa neza sibyo kugira ngo abashe kubona bya bintu cyangwa se kugira ngo nyine kumuntu aza aguprofite niyo mpamvu rero uba ugomba kuba for niyo mpamvu ngira n'abantu ba mama bose nta mpamvu yo kugenda ngo utwarwe n'aya magambo meza umugabo ari kukubwira cyangwa se umugore ari kukubwira rero atagukunda ari ukugira ngo aguprofite yaba ari ukukuryamana akujugunye kandi uburyo ukuri kugenda niko abwira undi nawe akaza icyo gihe ubwo uri guta agaciro ntabwo wowe hari wenda bashaka kwibeshya ngo wenda ngo ndi kuri top ariko dabwo uri kugenda uva mu nzira cyangwa se akaba ari wawundi wari ufite ibintu iyo wenda yakagombye kuguriramo abana be bakigira hejuru akabishyira minerivare ugasanga ahise yishora kujya kubana nawe ko akeneye bya bintu atigeze abona iwe nabyo ukabona agize sheke nabo nibo njya ngira inama nta mpamvu yo kuvuka watekereje gute rero iki kintu cyo kugira abadamu inama nuko nyange n'ubuzima nabayemo kandi nari mbabaye nzi rero neza nzi urugo rubi icyo ari cyo nzi uko byafekta nzi ko ubwo byice byo nakubiye ukuntu nagendaga nivugisha mu muhanda kugenda wivugisha wewe wonyine kubera iki haburaga gatongo utora amashashi utora amashashi kuko undi servo nyine yananiwe urababaye noneho nta kintu kibabaza nko gusigara hano ari nk'imiryango myinshi isigaye ibana ari umugabo ari n'umugore bose barazinukwanye sibyo umwe kandi bakagumana umwe niba ari muri salo ndabona ko ushoboye aba ari mu cyumba undi niba ageze mu cyumba araba ari muri salo byafekta n'abana birabababaza n'abantu niba usigaye usanga imiryango yacu ugasanga abana bacu basigaye bitera inshinge basigaye baragiye mu maduroga kuko nta rukundo ari kubona muri famiye ye noneho akavuga ati ngiye gutangiye gutaha nsanga ari induru bari gutokana reka ntahe ndi mu kinya ngende niryamire sibyo rero ibi ibintu bya coaching impamvu nabihisemo ni hahandi nzi ko buriya twebwe mu banyarwanda kugira ngo umuntu azajye kukubwira agahinda ke biragoye kuko bavuga ati njya kubimubwira arajya kuntaranga ariko burya iyo ubibwiye umuntu ufiteho notion wabyize ufitemo iyo experience ushaka kukurezona akakubwira ati wenda we haracyari igaruriro cyangwa se wenda ushobora gutangira niba umugabo ashobora kukumva ugatangira kugira uko mwagira communication mwagira ibyo kuko ari n'abantu muganira ugasanga urugo rwabo rwishwe n'akantu gato cyane kandi bigeze kure kandi ari akantu bagombaga gukosora sibyo ugasanga ku mugani nkange nze kugira akampa amahirwe yo kuba yavuga ati uke none nanjye tuba nkeneye kubaka katwicare tuganire ntago wari gusenya ntaramuziruka ntabwo nari gusenya nta kintu bimaze ese uyu muntu yamaze gusinduka umuntu ntabwo ushobora ko yakongera akamukunda waramuzinutswe kuko kuzinukwa iyo stage buri hari abayigeraho mbere y'uko batandukana kuzinukwa bibaho ntabwo ushobora ko umuntu yari ageze ahantu ho kuzinukwa umugabo we cyangwa umugore we
ashobora kuzongera akagira urukundo akongera akaryoherwa akongera akakira wa muntu nabyo birashoboka ashobora kujya muri pause burya niyo kintu aho kugira ngo burya abantu ugire inama abantu ko bagomba kwihambiranaho ejo ukajya kubona ko akunda usanga umugabo yishumura cyangwa umugore ahubwo ubushobora kubasaba ko bakora pause umwe akagenda akitekerezaho n'undi akitekerezaho aho ngo nibaza yuko umwe yitekerejeho akavuga ati haraho nakosheje n'undi akitekereza akafatira wakosheje none akumva ko bashobora kongera bagahura hari giye bishobora kureyisiza kandi hari abenshi bajya batandukana yego sindayebona mu Rwanda abenshi n'ubundi barabirongera bikeshwa ariko wenda nibaza ko hari nk'amafamiye nk'abiri nzi hanze ariko bari baratandukanye nyuma y'imyaka nk'irindwi cyangwa icumi barongera barasubirana ariko ubu ngubu bari kumwe ariko nzi andi makupure nk'angayo yo mu Rwanda ariko byo byaranze abantu baraza kuvuga bati uzatugira inama gute ibyawe byaranze byarakunaniye kuko ujya ubona abantu harabu ujya ubona hano kuri social media bavuga cyangwa bagira abantu inama yagira ikintu avuga kijyanye n'urugo bagahita bamutera amabuye bati ku byawe byakunaniye uraza kuvuga iki ko umaze gushaka abagabo babiri bakunanira uravuga iki ko umaze gushaka umwe mu gatandukana ku rugo rwawe rwakunaniye uri umugabo uraza kutubwira iki wowe baraza ku nawe barashobora kuza kubyibaza bati se kremiwe ko byamunaniye ko yatsinzwe umuntu watsinzwe ni gute ni gutari butugira inama nibaza ko iyo watsinzwe ahubwo ukamenya aho wagize febreze cyangwa se aho wenda umugenzi wagize febreze kuko hariho bari kugenda kujya kubana ari mu Kigali sibyo ariko ushaka kuganiriza umuntu ukamubwira uti ngewe nubwo ibyanjye byanze sibyo ariko byanze kubera ko byavuye ahanaha sibyo nuko ari kingiki ukagikorera umugore niba utangiye kumubwira amagambo mabi niba utangiye kutamuha uwo mwanya utari bizabyara ibi ngibi niba si uri umugore nawe ariko nk'abagore nabo birwenda nk'imbere ya televiziyo gusa kirirwa akenyeye igitenge umugabo agataha ageze agakiri muri salo kiri kuri telenovela ariho nanjye badamu gusa njya ndeba kandi akaba ari aho ngaho ariko ugasanga umugabo mu gitondo ari kubyuka ajya kubaza wenda umukozi box isogisi cyangwa se ikindi kintu umugore arasinziriye akaza kubyuka mu gitondo aryama mu ntebe anyweramo icyayi ariramo saa sita umugabo aza gutaha nimugoro asanga akiryamye aho ngaho uhubwo nawe mugira inama ko ari kugenda asenya urugo rwe gahoro gahoro ni ukuvuga ngo rero njyewe icyo ngiraho abantu inama mbere kariyarite y'ubuzima sibyo ni nabyo nkunda kuba naganiriza abajene bo batarajya batarabyinjiramo ujye gushaka mu Kigali ujye gushaka kuko gusa ngo mbonye n'umuntu ngo ateye gutya cyangwa se ngo ndabona ameze gutya ngo tugiye kubana kuko ushobora kuba ateye gutya ariko ejo yamara kubyara akaba deforme ahubwo banza umenye ngo ngiyewe ubwanjye sabe ndifuza umugore uzaba ameze gute umugore twashobokana ese nge nifuza iki muri couple yanjye bajya babwira umuntu byatangiye kunanira mu rugo ngo ihangane niko zubakwa ihangane ukabyara subirayo wa mukobwa we ihangane iyo ihangane iba wa mugabo we ihangane donc ihangane iba ibaho ihangane ese koko kuki ihangane itagenderwa kuki abantu batihangana sebe abantu barihangane bikagira ubu icyo ndi kwibaza kubera iki ihangane tubwira abantu cyangwa se tubwirwa tutabasha kuyishyira mu bikorwa hari n'ikindi hari n'igihe umuntu aba yaragiye gushakana n'undi badakundana nta rukundo nyarukundo rurimo burya intange imyaka yose namaze nuko nakundaga umugabo wanjye na rwa rukundo bugera uragufasha we yaragukundaga nawe yarankundaga neza ubu mwapfuye iki nibyo byose harimo urukundo ntabwo mwatandukana muratandukana ntabwo bikunda urukundo nirwo rutuma n'amakimbirane akemuka mu buryo buri peaceful ariko sabe iyo rurimo urukundo rurabagarirwa ntabwo ari ikintu kiri aho ngaho gusa sibyo biravaze urukundo rurabagarirwa ni ukuvuga ngo ubanye n'umukobwa mukundana cyangwa n'umusore mukundana birasaba yuko atari ikintu ugiye guterera aho ngaho gusa ngo nazanye umugore ari hariya mu rugo ubwo birarangiye ahubwo ngira ngo mu gihe cyo kuba mukundana mutekereza ko mukundana noneho rukagenda rufedinga rukagenda rusaza rushira kuko icyo gihe mukundana ntabwo mwatandukana iyo ukunda umuntu ntiwakwemera ko ava mu buzima bwawe umuntu ava mu buzima bwawe kubera ko wamwemereye kubera ko n'ubundi nta kintu amaze nyine mutangira mukundana sibyo mufite rwose munaganira mumeze neza ariko nyuma uko agenda unegrije umugabo wawe ugenda unegrije umugabo wawe uko iyo marque de communication igenda ibura uko muburanirana igihe hagati yanyu uko uri kumubwira amagambo amubresa sibyo uko nta mushinga mugirana ntaki nuko urukundo rugenda rupfa ukazashiduka ba bantu basigaye babana ntaho batigeze bakundana kandi barakundanye rero ntabwo rero bivuga ngo niba ukundanye n'umuntu ngo urabirekera aho ngaho gusa ngo mfite umugore wanjye yarankunze birahagije nagenda aryame hariya
urukundo ruzagumaho yabyanze bikunze iyo utarubagariye iyo utamubaye hafi iyo mutavuga kuti kugira ngo twigengesere ejo tuzagirana ibindi bibazo tubigenze gutya ndagutya mukagiraho muhurira mukagira ibyo mutumvikanaho ariko mukagikora uko nuko mushoboye kugira ngo mugireho handi hantu mwongera mugahurira niho mukomeza urwo rukundo rukomeza mukarusigasira ihangane kubera ikidakunda ya ihangane wabwira umuntu ufite ibibazo mu rugo rwa hari giye babyararenze sabe hari giye babyaramure byararenze ihangana cyangwa se akihangana uyu munsi akarenza burya abagore cyane cyane abagore tuzi kurenza abagore barihangana barihangana umuntu akaguhemukira uyu munsi ukarenzaho ejo akongera akaguhemukira ukarenzaho uko agenda rera guhemukira niko bigenda bibyimba niko bigenda biba byinshi nyandi cyo kumva ngo umuntu ngo umugore n'umugabo ngo bashukanyemo gatoya wende ngo umugore amukubita nk'ikintu amukubita umuhini mu mutwe cyangwa se umuye niyayihangane ihangane ihangane kwihangane ntago yasibangagije bya bintu byose ihangane ntago wamugabo yagize mu ruhare ngo aze amwomore cyagikomore ahubwo agakomeza kongeraho ibindi akongeraho ibindi hari gero byanga ahubwo yayihangane ukazasanga ibyaye yuko umwe yishundi abana bagasigara ari imfubyi aha nabyumvise yitwa Cremi asanzwe bwo mukaza akora ntabwo nkagiyemo asanzwe ubwo afasha abantu bari mu ngo cyangwa bitegura kuzijyamo kugira ngo bamenye uko bitwara mu miryango bagiye gushinga cyangwa bashinze yatubwiye ko ashingira ku mateka ye nubwo bitaryoshye ariko agafasha abandi bantu kuryoha kubera yuko azi uburyo yatsinzwe naho yatsindiwe akagufasha kudatsindwa gusa biragoye biragoye kuko uburi muntu yubaka ukwe gusa tugira abajyanama yego tugira abajyanama nyagasani ajya gufasha ubashe kubafasha ikindi challenges ni nyinshi ujye wicaza umuntu umugira inama umuhe space iye noneho nawe yitekerereze kuko uburyo yahangane tubwira umuntu ni handi tubwira umuntu ngo ihangane kugira ngo apfiriye mu rugo bibaho Cremi tugana ku musozo n'icyo ushaka kubwira abantu ikintu numva nishaka kubwira abantu ndifuriza imiryango nyarwanda kubaho bakundanye kuko niba ari ikintu cya mbere kiryoha ni urugo rwiza n'ijuru ritoya niba se kandi noneho hari aho bari kugenda bagira intege nkeya niba umugore ahora akubwira ati ndababaye nyamara urambabaza nyamara ibingibi nyamara ibingibi ndasaba umugabo uri muri iyo situation ukeneye kubaka udakeneye gutera abana bagahinda niyo ngira ace bugufi basubire muri ya masezerano ya bwa rukundo rwabo rwa mbere ace bugufi niba ari umugore nawe umugabo ahora abwira ibi ngibi ati nyamuneka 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 nyamara turi kujya habi turi kujya habi abantu niwongere bagaruke kugira ngo babashe guproteja imiryango babashe guproteja abana babo bafuteje n'urukundo rwabo ku buryo ubuzuza bavuga uti imiryango irishimye ikindi cya kabiri ndi gusaba abajene kudahubuka ngugendere mu kigare nguvuye gusa ngo kongongo sabe ngo yakoze ubukwe ngo nanye ndabukoze ngo nta proje banza uganire n'uwo muntu umenye amateka ye umenye histoire ye umenye ibyo yifuza urebe niba ibyo bintu koko uwo murongo muzawugenderamo bigashoboka nubona bitazashoboka mwihorera kugira ngo mwicire ubuzima nicyo cyo numva nasoreza akabazo kanyu muraza kwemera uza kwemera gutanga nimero cyangwa ndaza kwitanga uza kwitanga uzababaye ku bantu bagukeneye umuntu udafite uwaririra umuntu udafite uwabwira umuntu udafite uwabwira ikibazo cyafite mu rugo cyangwa se uwo bitegura kubana nibura hari umuntu ukubwira ati ngiye nkeneye umuntu umbwira gusa nguye urako dufite groupe de soutien nyene ndimo abandi ba mama nabo cyangwa no kubagiza ibyo bibazo umva ariho nk'abajene bari gusenya arwo rugishingwa mu mezi atatu meza nga uwo nawe afite igikomere akeneye kugira umuntu abwira umutega amatwi unamubwira uti nubwo ibyo ngibyo bikubaye nanjye byambaye ariko hari aho ngeze yego akamukomeza aha ikibazo cya nyuma niba ugira ibiganiro nkora urakize kuri ibiganiro bitandukanye se ndabikurikira buri gihe isomo nirihe somo wasangiza abanyarwanda isomo wigiye mu rugo rwawe cyangwa isomo wigiye mu rugo muri rusange mu gihe warumazemo waje gusanga urugo ari iki urugo ari iki urugo ni umushinga ntabwo urugo ari ukuvuga gusa ngo ndi kumwe n'umugabo cyangwa n'umugore ahubwo urugo nibaza ko urugo rwakagombye kubakwa sinzi niba ndi kubyumva rwakagombye kubakwa n'abantu babiri bakeneye kubaka bakeneye kwishima bakeneye kuryoherwa n'ubuzima pakese yo kuvuga ngo ndasiga ndi kumwe n'uyu nguyu ariko ndamurekera inshingano nyinshi yewe ndankore nkeya simbize ndi kubisobanura kubyumva urugo mu gihe warumazemo wasanze ari iki urugo ni ishuri urugo ni ishuri ni ishuri umuntu yiga akarangiza ryari akarangiza
akarirangiza yishimye se akarangiza ababaye se ariho nabasigaye barangiza umwe apfuye ubwo urumva hariho nabo nyine ryanga buri wese agasuzuma ubundi agakomeza ubuzima urugo ni ishuri hari igihe umuntu atsinda ikizamini cyangwa kikamutsinda ubwo ni handi iyo cyagutsinze mujye muri divorce cyangwa se uruvamo cyangwa se nabwo yakwisha nabwo ubutsinzwe ubwo ubutsinzwe cyangwa uwakwisha n'abagiye muri prison nawe abatsinzwe muwa mutsinzwe mwende kuko iyo umwe arasezeranye ntabwo muba mubyubahirije gusa uwabikoze we abafite amanota makeya kurusha abandi kwa kuko nyine mu kizamini hari abagira amanota makeya bari hejuru cyane n'abafite makeya agereranyije muwa mutsinzwe kuko nyine mwembe burya buri ruhande rwabafite ikosa uko byagenda kose ntabwo ari umutagatifu oya ntabwo bishoboka sibyo eh reka dusoze ndagushimiye nyagasani agushyigikire anytime igihe uzifuza ko tuganira nzakwakira hari ingingo ikomeye nshaka ko tuzaganiraho uzanyemerere tuzabiganiraho igihe gihagije tuyikoreye ikiganiro ari hohoterwa abagore bakorerwa mu ngo kandi ridakwiye wabikomojeho cya gihe cya saa cyenda z'ijoro yatahaga kiriya gihe hari abagore benshi bakibamo ugasanga umuntu aba hari umurakare kabisa kubera umuntu bashakanye niyo mushoboze no ku bagabo hari abagabo nabo kabisa bahohoterwa mu buriri ku buryo batabasha kugira uko basobanura icyo kintu kandi icyo ngicyo gisenyura urugo mu buryo bwihuse cyane uzabidufashemo wakoze cyane.